nshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguwe neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ngewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Nanjye mbashimira ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wa Yesu Kristo. Uno munsi umwami wa Yesu Kristo yasubiriye kutugirira ubuntu bwo kutugaburira ijambo rye kugira ngo adufashe kwitegurira ukuza kwe tutazasigara mu isi. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho buduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari kwibagirwa Imana, ukayikura mu bitekerezo byawe, umutima wawe ugahugira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe, ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make, umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi, Satani acaza agafata icyicaro mu mutima we, akuririra kuri bimwe yagize ibigirwamana bye, akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo, tugendera mu bubata bwe akadukoresha ibyangwa n'Imana, kuko niwe se w'ibyaha. Umuntu usinziriye rero utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ko ari ibintu byose bituma tuva ku Mana tukayimura mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamishaho ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wacu Yesu atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze inama ya mbere atugira ko ari ukwitondera amategeko ye, ariyo yaya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho ni uko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano tw'Imana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho iduhugura guhora twiteguye nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera. Bitabaye ibyo ntabwo tuzabona umwami Imana. Mu biganiro byatambutse twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icyo ari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe, kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nandika cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mwasobanukirwa kurusha. Twanaganiriye no ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira, ntibigere batera imbere ngo bahinduke bezwe. Twanaganiriye no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa umwuka wera w'Imana, bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana, hanyuma bakagwa bakabivamo.
haba gukomeza amategeko y'Imana ariko kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose Yesu atugira zikubiye mu gice cya mbere cy'impanuro, aho Yesu Kristo yatubwiye ati muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nicyo gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri naryo ni ijambo dusanga muri Luka 12 ku murongo wa 35. Igice cya kabiri kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo atugira nuko tugomba guhora turi maso. Aratubwira ati mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Igice cya gatatu kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko dutwarana kuko ijuru yatwaranirwa kandi intwarane izarigishamo imbaraga. Igice cya kane kigari cy'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso nuko tugomba kwirinda uko tugenda tutagenda nk'abatagira ubwenge. Ibi bice uko ari bine twabiganiriye mu buryo burambuye. Mu biganiro bibiri biheruka twatangiye kuganira ku gice cya gatanu cy'impanuro Yesu Kristo aduha kugira ngo tutazatungurwa no kuza kwe. Nacyo ni iki? Umwami wacu Yesu Kristo aratubwira ati mube maso musenge. Iyi mpanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha yanditse muri Luka mu gice cyaho cya 21 ku murongo wa 34 na 35, aho yatubwiye ati mwirinde imitima yanyu ye kuremerwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'iyi si. Uwo munsi ukazabatungura kuko uzatungura abantu bose bari mu isi umeze nk'umutego. Nuko rero muje mu amaso musenge iminsi yose kugira ngo mubone uko murokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Umwami wacu Yesu Kristo adusaba kwirinda ibiremerera imitima yacu, bikaduhagarika imitima, bikimura Imana mu mitima yacu. Ibyo bikaba byatuma tuba abasinzi bo mu mwuka batagitekereza ku Mana, ahubwo bahora batekereza ku maganya y'iyi si. Amaganya nayo muri ino minsi arahari kubw'ibyago byo mu minsi y'imperuka. Nicyo gituma tugomba gushakisha uburinzi bw'Imana bwo kudutabara kugira ngo tudahitanwa n'imivo y'ibigeragezo tukava ku Mana. Kandi ubwo burinzi bw'Imana bubonwa n'abasenga uko Imana ishaka. Amasengesho ni atwegereza Imana, none imbaraga z'umwuka wera zikatumanukira, zikatugota, zikaturinda ibyago kandi zikaturinda n'ikibi n'igisa naco. Ni kuri izo mpamvu tugiye kumara ibyumweru bitari bike twiga ku gusenga. Nagira ngo twungurane ibitekerezo ku murimo wo gusenga kuko ari wo murimo ukomeye muri ino si, kandi Mwami Yesu akaba aratubwiye ngo murasenga ntimusubizwe kuko musenga nabi. Birakwiye rero ko tumenya gusenga neza uko bikwiriye kugira ngo uko dusenze dusubizwe. Twavuze ko tugomba kuganira ku murimo wo gusenga twishura ku bibazo 7 bikurikira. Icya mbere, gusenga ni iki? Icya kabiri, umumaro wo gusenga ni uwuhe? Icya gatatu, ni bande Imana ishaka ko bayisenga? Icya kane, inzitizi z'amasengesho ni izihe? Icya gatanu, ni ibiki tugomba gusengera? Icya gatandatu, dusenga dute? Icya karindwi, ubwoko bw'amasengesho ni ubuhe? Mu kiganiro Kanguka 25 twaganiriye mu buryo burambuye ku gusenga icyo ari cyo n'impamvu zo gusenga. Mu biganiro bya 26 na 27 twatangiye kuganira ku kibazo cya gatatu kijanye no kumenya abo Imana ishaka ko bayisenga bari bo. Abo Imana ishaka ko bayisenga hari ibyo bagomba kuba bujuje. Ibyo nabashije gusobanukirwa nibi bikurikira, kandi buri wese ashobora wishyurirwa kuri icyo kibazo ibindi bibazo bijanye naco. Igikuru nuko imitima yanyu ikanguka ikabitekerezaho kandi ikigira inama y'ingamba mufata
kugira ngo Imana ishimishwe nuko muyisenga. Ndifuza ko buri wese uje gusenga Imana ko yahubanganya umutima w'Imana igahagurukira kumusubiza. Imana rero yishimira gusengwa n'abejije, ikishimira gusengwa n'abemeye Yesu Kristo bakamwakira, bakamwizera kandi bakagumana nawe. Imana kandi yishimira gusengwa n'abayubaha bakita ku izina rye. Abandi Imana yishimira ko bayisenga n'abatoni be bari kumwe nayo. Imana kandi yishimira gusengwa n'abatuje. Imana yishimira gusengwa n'abayishima bahora bibuka ibyiza ibakorera. Imana kandi yishimira gusengwa n'abakunda kubabarira abandi. Imana kandi yishimira gusengwa n'abanyakuri, igakunda kandi gusengwa n'abo yemera. Mu biganiro 5 biheruka twaganiye ku myitwarire 5 ya mbere abantu bagomba kuba bafite kugira ngo Imana yishimire gusenga kwabo. No munsi turaganira ku myitwarire ya 6 n'iya 7 ariyo yiyi. Imana yishimira gusengwa n'abakunda kubabarira, kandi Imana yishimira gusengwa n'abayishima bagahora bibuka ibyiza Imana yabakoreye. Icyambere tugiye kuganiraho nuko Imana yishimira gusengwa n'abakunda kubabarira. Ko Imana yishimira gusengwa n'abakunda kubabarira, Umwami wacu Yesu Kristo yabidusobanuriye mu buryo bugaragara, cyane cyane igihe yatwigisha gusenga. Muri Matayo 6:9 kugeza kwa 13 mu isengesho tuzaza dukora yaratubwiye ko tutagomba kwibagirwamo iri ngiri: Data wa twese wo mu ijuru, uduharire imyenda yacu nk'uko twahariye abaturimo imyenda yacu. Iri jambo rero riratugaragariza ko tutagomba gusaba imbabazi Imana igihe cyose natwe ubwacu tutababarira abatugiriye nabi. Kubabarira abandi bigomba kuba mu muco wacu. Umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ko inshuro zose umuntu azatugirira nabi, uko zizaba zingana kose, tumubabarire. Yabivuze igihe Petero yamwegereye aramubaza ati: Databuja, mwene data nangira nabi nzamubabarira kangahe? Ngeze 7? Yesu aramusubiza ati: sinkubwiye yuko ugeza 7, ahubwo yuko ugeza 77. Iri ni jambo dusanga muri Matayo 18 ku murongo wa 21 kugeza kwa 22. Muri iki gice nyene muje kukisomera cyose, ngo umwami yaje kubarana n'abagaragu be umubare w'ibyababikije, asanga hari umugaragu wamuhombeje. Noneho aramurakarira ashaka kumufungisha. Ariko uwo mugaragu yikubita imbere ya shebuja amusaba imbabazi, noneho shebuja aramubabarira. Uwo muja noneho amaze kubabarirwa aja gushaka undi mugaragu nkawe mugenzi we wari umufitiye umwenda. Amwishyuza nabi, amusaba imbabazi arazimwima, amufata mu ijosi aja kumufungisha. Shebuja abyumvise ararakara cyane, amutumaho. Noneho imbabazi yari yamugiriye azimukuraho, aramufunga kugeza aho arangirije kuriha umwenda we. Murumva rero ko kutababarira abandi ari ibintu bibi cyane. Imana ishobora kugukuraho imbabazi yazo ukarimbuka. Ibyo ari byo byose, umuntu uzapfa atababariye bose na byose nta juru azabona, kuko nta nzigo iba mu ijuru. Ikindi niyo cyaba ikibi kingana gute, nko kutwica no kutwikira abacu, nko guhohotera abana bacu cyangwa kuduhohotera twebwe ubwacu, ibyo byose tugomba kubabarira kugira ngo natwe tubabarirwe. Twafata urugero ku mwami wacu Yesu Kristo, kuri Stefano no ku mwami Dawidi. Umwami Yesu bariho bamubamba ku musaraba, agiye gucikana yabwiye se ati: Data, ubababarire ntibazi icyo bakora. Stefano bari bamwicisha amabuye bamuziza izina rikomeye rya Yesu Kristo, yabwiye Imana ati: Mwami, ntubabareho iki cyaha. Iri ni jambo dusanga mu byakozwe n'intumwa mu gice cyaho cya 7 ku murongo wa 60. Dawidi yababariye Sawuli ntiyamwica, kandi Imana yari yamumugabije. Nawe aravuga ati: biragatsindwa kuramburiraho amaboko uwo Imana
yimikishije amavuta, noneho aramwihorera. Dawidi yaramwihoreye kandi yarazi ko Sawuli adasiba kumuhiga kugira ngo amwice, ariko yanze kwihora. Icyo kintu Imana yagihereye umugisha Dawidi. Izo nkuru muzisomere muri Samueli wa mbere mu gice cyaho cya 24 cyose. Tugomba rero kubabarira byose kugira ngo natwe ubwacu tuzababarirwe. Mu by'ukuri kubabarira ntibyoroshe, ariko birashoboka. Nitwiyegurira Imana izabidufashamo tubishobore. Na Paulo yaravuze ati, nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Nigishije ku kubabarira mu gihe cy'icyunamo, aho umutwe w'icyigisho witwa ngo ukwizera gushingiye ku rukundo dukunda Imana niwo musingi wo kubabarira. Ubundi umuntu ananirwa no kubabarira kubera ko uwamubabaje n'ibyamukoreye bimuhora mu mutima, agahora bitekerezaho. None hagati bakazana inzika mu mutima we, umuzi wo gusharira ukamumeramo. Bibiliya itubwira itwinginga ngo mwirinde hatagira umuntu ugwa akava mu buntu bw'Imana, kandi hatagira umuzi wo gusharira umera ukabahagarika umutima, abenshi mugahumana. Iri ni ijambo dusanga mu Baheburayo mu gice cya 12 ku murongo wa 15. Ibyo ari byo byose turabizi yuko nta uhumanye umutima yasenga Imana ngo imwumve, kuko twavuze icyambere Imana yipfuza nuko abantu bayisenga besheje. Tugomba rero kwiga kwikura mu bitekerezo byacu ibitubabaza n'abatubabaza kugira ngo bidakomeza kudukomeretsa. Buriya igitekerezo gisimburwa n'ikindi. Ntabwo wacikuramo mu kugerageza kucibagirwa ngo byakunda. Kandi nta kundi wabigenza nuko ibyo bitekerezo bigusharirira, wabisimbuza Imana n'ijambo ryayo, ugahora aribo uhora utekerezaho. Uko niko kubasha kwinjiza Imana mu mutima wawe. Nigeramo izakuvura umutima. Niyo waba warakomeretse gute, irasubizamo amahoro n'umunezero. Umwami wacu Yesu Kristo yaravuze ngo abarushe n'abaremerewe bamwegere arabaruhura. Kandi niko biri, Yesu Kristo umwana w'Imana arabishoboye. Kandi umutima wawe uzerekeza ku Mana yo yonyene ari ukwifitiye urukundo rwinshi. Ibyo twarabiganiriyeho mu buryo burambuye igihe twaganira ku gukizwa, tuvuga ko icyo ukunda kurusha byose nicyo uhoza mu bitekerezo byawe. Icyo rero uhoza mu bitekerezo byawe gisibanganya muri wewe ibindi bitekerezo byose byari bikurimo, noneho bigatakaza agaciro imbere yawe, ntibibe bikikubabaza. Ibyo biganiro twaganiriyeho mu cyunamo byarabasobanurira kurusha. Mushobora kubitega amatwi mubisanze kuri Twitter, YouTube cyangwa Facebook, mukandika Nyakamwe Christine. Ndakomeza kubibutsa yuko umutwe w'ibyo biganiro n'uyu nguyu, urukundo dukunda Imana niwo musingi wo kubabarira. Abo mpora noherereza inyigisho kuri email nabo bashobora gusubira bakabyisomera. Abatarangezaho za email zabo batarigera bakira ibiganiro, noherereza abandi, mwanyoherereza email zanyu kuri telefone yanjye nza kubabwira ndangiza kino kiganiro. Ibyo ari byo byose twebwe icyo dufite gukora ni ugufungurira imitima yacu Imana, tuyitekerezaho amanywa n'ijoro, tukibwira ijambo ryayo amanywa n'ijoro, niho tuzakira umutima w'Imana w'imbabazi n'impuhwe. Natwe ni ngombwa tuzahora duhorana imbabazi. Ahubwo ntituzatanga imbabazi gusa, ahubwo kubw'umutima w'Imana turimo tuzagirira impuhwe ubugingo bwa babandi bariho batugirira nabi, kuko kubwo gukora nabi bariko berekeza ubugingo bwabo mu irimbukiro. Tubasengere kugira ngo nabo bakizwe. Icyo tugomba kumenya neza nuko Imana ikorera mu bitekerezo byacu. Utayihaye ibitekerezo byawe nta handi mwahurira, kuko nta mubiri igira, ntigaragara. Imana n'umwuka wera. Ikindi nabonye nanje nashize mu ngiro gifasha kubabarira, nagisomye mu gitabo cy'umupasitori
w'umunyakoreya yitwa Dr David Yonggi mu gitabo cye gisobanura uburyo twashyira mu bikorwa ukwizera kwacu tukanesha tukagira ubuzima bwiza. Uwo mupasitori yarasobanuye avuga ko akenshi abantu bagira ibyo bapfa nuko ari abantu basanzwe babana kandi bafite n'ibyo basangiye. None akavuga ati kugira ngo ubabarire umuntu mera nk'uwirengagiza ibibi yagukoreye, ahubwo wibuke ibyiza byose yagukoreye. Nurangiza kubishyira ku murongo byose umusengere, ubanze umusabire imbabazi ku byakubabajemo, nurangiza umusabire umugisha wibutsa Imana ibyiza yagukoreye. Ibyo ari byo byose ushobora tuvuge ufite ibyo mupfa n'umugabo wawe, ariko umugabo wawe ntabwo ari bibi gusa yagukoreye, hariho ibyiza. Wibuke rero ko yagutoranije mu bandi bakobwa, akagukunda, akaza gukura iwanyu ukitwa umugore, hama ukabyara abana ukitwa umubyeyi. Uzi umuntu ugukura iwanyu ugeze kubaka ukaja kubaka urwawe, atari Imana yo mu ijuru ibimuruta, kuri wewe nta wundi amuruta. Ibyo rero byibuke bitume umusabira umugisha kandi mubabarire. Noneho ibyiza bisimbura ibibi mu mutima wawe. Ibyo rero ushobora kubikora ku wundi wese wagize icyo mupfa. Ikindi buriya nugira icyo upfa n'umuntu, banza wewe ubwawe ku giti cyawe urebe nimba ataco wakoze kugira ngo ubwumvikane buke bugaragare hagati yanyu. Nshaka kuvuga ngo buri wese arebe uruhare rwiwe muri uko kutumvikana kwanyu, noneho mubiganireho, ubisabire n'imbabazi. Hari naho byatuma uwo nguwo nawe aca bugufi, mukabiganiraho nawe akagusaba imbabazi bikarangira. Ibyo ari byo byose ku ruhande rwawe ugize icyo upfa n'umuntu, reba uko wabigenza kugira ngo mugikemure hagaruke ubwumvikane vuba na bwangu. Bibiliya itubwira ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'ukwezwa. Ikindi ni ukumenya ko tubana turi abantu tutari abamarayika, ahubwo ngo n'abamarayika Imana ibabonamo amafuti. Ngo ahari abantu hahora hanuka urunturuntu. Aho icyo nshaka kuvuga ni uko ibintu byose ugomba kubifata nk'ibisanzwe, ntibise naho menga isi irubamye, noneho ukagerageza kubikemura nk'ibisanzwe. Pawulo niwe yabwiye abantu ati nimushikurana ntimumarane. Nuko yarazi ko gushikurana bishoboka, ariko birinde kandi bagerageze basubize ibintu mu buryo basubize hamwe. Muri buno buzima tubana dukomeretsanya, kandi ngo ntazibana zidakubitana amahembe. Ariko nyene igikuru ni uko ibintu abantu batabigira birebire, ahubwo bagacanira bugufi, bakabiganiraho, bagasabana imbabazi, bikarangira. Ikindi bikarangira birangiye, ntihagire uza aracukiza uwundi, kuko intibagirwa ntizibana. Ubundi ikibi cyose gikorwa n'umuntu ni ukumenya ko hari imbaraga za Satani ziba zikiri inyuma. Nicyo gituma icyo naco cyatuma ubabarira vuba na bwangu, nturemereze cyane ibindi. Tugomba korosha ibintu, tukabana tworoheranira, ducanira bugufi, tudaciranira imanza. Ahubwo umuntu akumva undi ko ibyamushikiye bishobora nawe kumushikira, akamubabarira bimworoheye. Kandi umuntu agahora yibuka ko nimba atari we wabanjije undi nabi, ko bishobora nawe kumushikira, noneho agakenera kubabarirwa. Tuba boroheje, tureke kwigira ibitangaza. Hano ndashaka kubaha urugero ku byanshikiye. Igihe kimwe byari byananiye kubabarira abambabaje, mpora mpiga kwihora. None Imana irambwira ngo umusirikare yirata avuye ku rugamba anesheje, ngo none wewe kukiri ku rugamba wirata mu biki? Ubwo nari naciye ibintu nigize igitangaza, mvuga ngo mbe ko nta kibi nabakoreye, ni iki gituma banyandagaza by'aka kageni? Iryo jambo Imana yambwiye ryari rikomeye, ariko ntabwo ryatumye nisubiraho. None Imana irambwira ngo ngiye kukoherereza marayika wo kubabarira. Uwo marayika niwe wankurugutuye amatwi.
nakomeje kumva mbabaye ngahora ndira. Noneho umunsi umwe ari mu gitondo byananiye no kujya gukora, nicaye muri salo ndiho ndira, numva ijwi rambwiye ngo ariko wewe kuvuga ngo barakubabaje, wababaje bangahe? Ibuka abo wakubise, abo watutse, abo wacireho amate, kandi abo bose nta n'imbabazi wabasabye. Ngo urumva no kukwica numva nakwica. Amarira yaciye ahagarara, mbona ni nka filime imbere yanjye y'ibyo nari narakoreye abandi byose ntarakizwa. Muzabyisomere muri cya gitabo nise ngo Yesu yaranyiyeretse, aho nagaragaje ubuhamya bwanjye bwose. Ibyo abo bantu bankoreye naciye mbona ari bito cyane ku byo nari narakoreye abandi. Noneho numva isoni ziranyishe, nsaba Imana imbabazi. Ndangije umunsi wa mbere wakurikiyeho nasabiye imbabazi kuri Radio Umuco. Nzisaba abo nababaje bose ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange, kuko nari narakomerekeje abantu benshi kandi ntazi uburyo bose nabageraho. Buriya iyo utababarira abandi, Imana nayo ntikubabarira. Wagize ngo iyo nshishikara kwigira intumva ngakomantaza umutima no kunyica ntiyari kunyica. Umwami Yesu yatubwiye muri Matayo 6:14 ati, kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo, na So wo mu ijuru azabababarira namwe. Ariko nimutababarira abantu, na So nawe ntazabababarira ibyaha byanyu. Imana ntibana n'abatababarira. Umuntu utababarira aba yihinduye umwanzi w'Imana, kuko Imana ubwayo ni imbabazi. Kubona yaratubabariye ibyaha byose twakoze, ikaduha umwana wa Yesu Kristo ngo atubere igitambo, ni ibintu bitangaje birenze ukwemera. Twebwe twarababariwe, ikiguzi c'imbabazi twahawe ni Yesu Kristo. Twebwe atari uguca bugufi gusa tukabwira Imana ngo mbabarira, nta kindi Imana idusaba gukora kugira ngo tubabarirwe. Umwami wacu Yesu Kristo niwe watubereye intongano. Bene data, ibi ni bitangaza bikomeye. Uru rukundo rurahebuje, ntitukarukerense rero. Nicyo gituma Imana idusaba kubabarira bose na byose, kandi Imana ikadusaba ndetse no gukunda n'abanzi bacu nk'uko natwe yadukunze tukiri abanyabyaha. Iri ni ijambo dusanga muri Luka 6:27 kugeza kwa 38. Imana rero ntiyakira amasengesho y'abantu batababarira nk'uko tubisanga muri Matayo 5 kuva ku 20 kugeza kwa 26, aho Umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ati, nuko nujana ituro ryawe ku gicaniro ukahibukira mwene so ko afite ico mupfa, usige ituro ryawe imbere y'igicaniro, ubanze ugende wikiranure na mwene so, uhere kugaruke uture ituro ryawe. Nuko rero tumenye ko igihe cyose dufitaniye ikibazo n'abandi bantu tuba tugifitaniye n'Imana. Twiyuzuze na bene data kandi dukundane mu mitima yacu, niho tuzuzura n'Imana ikatwishimira kandi igahora iduteza amatwi. Kuko mufite n'amahoro, ndashima cyane ko yambonye akanshyigikira. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Reba hirya, reba hino, urukundo rurangose. Ngiye kurangiriza kino gice kuri no jambo Umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye muri Luka 6:37 na 38 ati, kandi ntimugacire abandi urubanza mu mitima yanyu kugira ngo namwe mutazarucirwa, kandi ntimugatsindishe kugira ngo namwe mutazatsindishwa. Mubabarire abandi namwe muzababarirwa, mutange namwe muzahabwa. Urugero rwiza rutsindagiye, rucugushije, rusesekaye nirwo muzagererwamo, kuko urugero mugeramo ari rwo muzagererwamo namwe. Nuko rero dukorera abandi ibyo twifuza ko natwe
dukorerwa, kuko umuntu wese uko agirira abandi niko azagirirwa. Icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Nubiba urukundo nawe uzakundwa, nubiba inzangano nawe uzangwa, nubiba amacakubiri nawe bizakugiraho ingaruka, nubabarira nawe uzababarirwa. Nuko bimeze, ndasubira kubabwira ngo twige kubana n'abantu bose amahoro, tubabarire bose kandi tubabarire byose, nayo ahandi hoho tuzarimbuka. Tubabarire bose kandi tubabarire byose, nayo ahandi hoho tuzarimbuka. Yesu ntazatwara imitima ikomeretse yuzuye iminkanyari. Yesu azatwara abanezerewe. Tugomba kumenya ko mu ijuru ntawe uhekenyera undi amenyo, haranga urukundo n'umunezero n'amahoro. Utitoreje rero muri ino si kumera nk'uko abaho bameze ntazarigeramo. Imana ntishobora kwemera ko abantu baja kwivangira. Mu ijuru hari amasaka gusa, nta rukungu ruriyo, nta n'uruzajayo. Imana ishimwe. Ikindi cya kabiri tuganiraho no munsi nuko Imana yishimira gusengwa n'abayishima bagahora bibuka ibyiza yabakoreye. Imana yishimira gusengwa n'abantu bahora bayishima bagahora bibuka ibyiza yabakoreye bakayishima, atari ku rurimi gusa ahubwo no mu ngiro, mu guhora bashakashaka icyo bakora kugira ngo banezereze Imana. Nta muntu n'umwe yabura icyo ashima Imana, kuko byonyine kubona Imana yarakuremye uri umuntu utari igikoko cyangwa igiti, ikakurutisha ibindi biremwa byose, ikagukunda mu byaremwe byose, ikaguhindura umwana wayo, yarangiza ikaguha ibigutunga n'ibigushimisha mu buzima bwawe, kandi bigeretse kuri ibyo byose ikaguha amahoro. Murumva icyatuma tudahoza Imana yacu ku mutima ari igiki? Buriya abantu turi kwinshi. Hari abantu basenga Imana ari uko bari mu makuba, bamara gusubizwa hagushima ntibagaruke no mu rusengero, ahubwo bakibagirwa Imana, ntibabe bacibuka nuko ibaho, bakamera nka wa wundi ngo icyo twapfana n'icyo. Abanyisirayeli niko bari bameze, bari babashimira mwirira. Iyo baba bafite ibibazo barasengaga, bakemerera Imana ibitangaza ko niyabatabara ko bazayishima, bakubahiriza amategeko yayo. Ariko siko byagendaga. Yamara kubasubiza bakagusha ivutu n'ibisubizo, bakibagirwa Imana, ahubwo bagahindukirira ibigirwamana. Imana yarababwiye iti, wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe, utitondera ibyo yagutegetse n'amateka yayo n'amategeko yayo utegeka uyu munsi. Numara kurya ugahaga, ukamara kubaka amazu meza ukayabamo, inka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza n'izahabu n'ibyo ufite byose bikagwira, uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye muri Egiputa, mu nzu y'uburetwa, ikakunyuza muri bwa butayu, kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze, ibone uko izakugirira neza ku iherezo ryawe. Uzirinde we kwibwira uti, imbaraga zanje n'amaboko yanjye nibyo byampesheje ubu butunzi, ahubwo uzibuka Uwiteka Imana yawe, kuko ariyo iguha imbaraga zikurongesha ubutunzi, kugira ngo ikomeze amasezerano yasezeranije ba sogokuruza banyu. Niwibagirwa Uwiteka Imana yawe ugahindukira izindi mana, uyu munsi ndaguhamiriza yuko utazabura kurimbuka. Iri ni ijambo dusanga mu Gutegeka kwa kabiri mu gice cya 18 ku murongo wa 11 kugeza kwa 19. Aya n'amagambo Uwiteka Imana yacu yabwiye Abanyisirayeli igihe bari bageze mu gihugu yabasezeranije cy'amata n'ubuki bavuye muri Egiputa. Kandi Imana yishimira ko duhora tuyishima, haba mu makuba cyangwa mu byiza. Abantu bameze gutyo niyo bakristo nyakuri bashitse. Tugomba gushima Imana twaba twariye cyangwa twashonje. Tugomba gushima Imana inka zarondotse cyangwa zapfuye. Niyo twapfushije tugomba guhora dushima Imana. Uko imeze kose nta cyatuma tudashima Imana. Abantu benshi bashima Imana ari uko Imana yakoreye ibitangaza ikabateza imbere mu mibereho.
ariko hagira ikinyeganyeza imibereho yabo, ibintu bigacika, bagatangira gutuka Imana no kuyitotombera. Hari n'abakozi b'Imana bashikirwa n'ikintu kitari ciza, bagatangira kubwira Imana amagambo ayisesereza ngo Mana, uku ni kuhemba abakozi bawe. Imana yavuze ngo ninde wabwiye ko ubuzima buzahora buryoshe? Naho waba uri umukozi w'Imana, ntiwibagirwe ko ukiri mu isi, kandi ntiwibaze ngo wabaye igitangaza. Ugomba kuba mu buzima nk'ubw'abandi barimo. Ubu buzima bwo muri ino si burimo ibigeragezo byinshi, kandi twese tugomba kugeragezwa. Nicyo gituma ibyo tunyuramo bibi bitagomba kudutandukanya n'Imana, ahubwo bigomba kuyitwegereza, tukabinyuramo dushima, kuko tuzi ko Imana ibizi kandi ko ari ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwacu. Imana itegereje ko tuyishima mu bihe byose. Buriya Yobu yatubera icyitegererezo. Yobu amaze gutakaza ibye byose n'abana be bose bagapfira rimwe, ntiyigeze atuka Imana ngo yikubite ave ku Mana. Yashimye Imana muri aya magambo ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubintwaye. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Ni bangahe muri twe bavuga nk'uko Yobu yavuze, bashikiwe n'ibyamushikiye? Nyamara dukomeze imitima yacu kandi twikomereze ku Mana, kuko Yobu azaducira urubanza. Imana ibyitunyuzamo byose ibibizi, kandi bigomba kubimenya neza, kandi tukabishyira ku mutima, kandi ibizi n'impamvu yabyo. Icyo tugomba kumenya ni uko ari we tangiriro n'iherezo rya byose, kandi ko Imana idufitiye umugambi mwiza. Umugambi w'Imana ku bana b'abantu ni uwo kudushushanya n'umwana wa Yesu Kristo. Inzira zose rero Imana itunyuzamo ni izo kukugirira neza, kugira ngo igutunganirize ubugingo buhoraho. Ni nko kukunyuza mu ruganda kugira ngo ingeso mbi zose zikuvemo. Nubyakira neza uzatunganywa, ariko nubyakira nabi ukumvamo urwango rw'Imana, kandi uzi ko ntawe Imana yanga, ugatangira kwihenura ku Mana wumva urengana, abandi nabo bagahungira mu bapfumu b'abakozi ba Satani, amaherezo abatazikosora ni ukurimbuka. Imana ishaka rero ko duhora tuyishima, kandi natwe tugahora twishimira mu Mwami wacu, kandi tukishyira mu maboko y'Imana, twebwe n'ibyacu n'abacu bose. Ijambo ry'Imana riri mu Bafilipi mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 4 yatubwira riti, mujye mwishimira mu Mwami wacu iminsi yose. Yewe ndongeye kubivuga nti mwishime, haba mu bibi cyangwa mu byiza twishime. Mu Baheburayo mu gice cyaho cya 13 ku murongo wa 15 naho ijambo ry'Imana yatubwira riti, nuko tuje dutambira Imana iteka igitambo cy'ishimwe, tubiheshejwe na Yesu, arico mbuto z'iminwa ihimbaza izina ryayo. Kandi ibyo muzavuga byose n'ibyo muzakora, mujye mubikora byose mu izina rya Yesu Kristo, mushima Imana Data wa twese kubw'ubwo. Iri ni ijambo naryo dusanga mu Bakolosayi mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 17. Nanone mu bibaho byose muhore mushima, kuko ari by'Imana ibashaka muri Kristo Yesu. Iri naryo ni ijambo dusanga mu Tesalonike ba mbere igice cyaho cya 5 ku murongo wa 18. Buriya habaho n'abantu batigera bashima, habaho rero abantu b'intashima. N'ibyiza babona bakumva bidakwiriye, cyangwa bakumva ko ari mu mbaraga zabo. Mwibuke ibyashikiye Nebukadinezari umwami w'i Babiloni. Hagushima Imana ku murwa wari umaze kubakwa, ahubwo arabyiyitirira. Yishimira imbaraga ze, yibagirwa ko byose yabishobojwe n'Imana, yishyira hejuru. Imana rero ntijya yihanganira abantu nk'abo. Yahise imwohereza kurisha mu ishyamba imyaka 7 yose.
kudashima imana biyigaragariza urukundo ruke tuyifitiye. Buriya iyo udakunda umuntu nawe wishyiramo ko atagukunda. Niyo yagukorera ibingana iki wumva utanyuzwe, wumva bidakwiriye cyangwa ukabibonamo n'ibibi. Aho inama nabagira kandi nanjye nigira ni uko ubuzima bwacu tuburagiza Imana, tukumva ko ari bufite ijambo rya nyuma ku bitubaho byose, kandi tukamenya ko ku bakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, kandi ibyo byiza biruta ibindi ni ugushushanywa n'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo tuzagire iherezo ryiza. Ibi nayo namaze kuyivuga mu kanya. Buriya igishishikaje Imana ku buzima bwacu si uko turya 3 ku munsi cyangwa 4, tukarya ifiriti cyangwa mayoneze, si nuko tugira ubukire n'ubuzima buzira umuze. Igikuru ku Mana ni uko dukiza ubugingo bwacu. Nicyo gituma Yesu yavuze ngo ukuguru nikugucumuza uzaguce ugute, kuko wapfuma winjirana ukuguru kumwe mu ijuru hakurimbuka. Nuko rero dushime muri byose. Imana iradukunda cyane, byose bikorera kudukoraniriza mu biganza bye. Nidutinye, dufite umubyeyi mwiza udukunda, wowe utwipfuriza ibyiza. Duhore rero dushima mu bihe byose. Amen. Twariho rero tuganira ku myitwarire yindi ibiri ituma Imana yishimira gusengwa natwe. Nuko dukunda kubabarira kandi tugahora dushima Imana mu byiza no mu bibi, kuko umugambi w'Imana kuri twe ni mwiza si mubi. Amen. Rero kurangiza, reka mbagezeho ubutumwa Imana yampaye kubagezaho. Umutwe w'ubutumwa n'uyu: musenge kandi mugume mu ijambo ryanjye, isaha y'impanda irageze. Imana ituvugishije muri amagambo iti: ndi Imana ya Isaka na Aburahamu, sinigeze mpinduka kandi sinzigera mpinduka. Ubu butumwa bugenewe ubwoko bwanjye. Igihe cy'impanda kirageze. Ni igihe cyo kunshakana umwete, ni igihe cyo kungira uwa mbere, kuko umugabo cyangwa umugore hamwe n'abana, imigambi hamwe n'inshuti mufite sije wabibahaye. None ni gute biza imbere y'Imana yabiduhaye? Iki ni kibazo nibaza kandi nanjye ndiko ndababaza. Mwicishe bugufi muri byose, kandi ntimwibagirwe kwitekego rya mbere ko ari ukunkunda n'umutima wanyu wose n'ubwenge bwanyu bwose, kandi kunkunda mukandutisha byose na bose bigaragazwa n'umwanya mumpa. Murashaka gutera imbere gute ata mwanya mumara imbere yanjye? Ni munsenge, mumpimbaze kandi mungarukire. Imitima yanyu iri kure, yatwawe n'ibibateye ubwoba, yatwawe n'irari ribabamo, yatwawe n'icyubahiro cyanyu muri kwishakira. Bari hehe abiheba bakitanga? Mwibagirwe nzabibuka. Ntimukikunde mu ngamba mufata, mujye muhitamo ubushake bwanjye. Ni iki nakora kandi? Icyakora ibyo bisaba ko muzi kandi ndi mu ijambo ryanjye, kandi abazaguma mu ijambo ryanjye nzabana nabo. None se mwibaza ko mwatura mu ijambo ryanjye gute? Mukurisoma kandi mukaryibwira amanywa n'ijoro. Ijambo rizahoraho iteka ryose, kandi niryo ribamenyesha ubwiza bwanjye. Mu gusenga, mu kwiyiriza ubusa, mufate urugero kuri Mose, Daniel, Nehemiya ndetse n'umwami wanyu Yesu Kristo, mu gushyira mu bikorwa ibyo Bibiliya ibasaba gukora. Muzatura kandi mu ijambo ryanjye, mu kwiyiriza ubusa ndetse no mu gushyira mu ngiro ibyo Bibiliya ibategeka. Umwami wacu Yesu Kristo aduhamagariye gusoma ano magambo ari muri Bibiliya ngo tuyasome twitonze, kugira ngo dukomeze dusobanukirwe na buno butumwa. Musome Yohana igice 8 kuva ku murongo wa 30 kugeza ku wa 32. Musome Matayo igice cya 6, icya 7 n'icya 8. Musome ibaruwa rya mbere ryanditswe na Petero igice cyose cya 3
mwongere musome muri Luka igice cya 22 kuva ku murongo wa 40 kugeza kwa 46. Imana rero ikomeze ibamugisha kandi ikomeze bagire neza kubwo gukomeza gutega amatwi buno butumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo. Telefone zanje ni 0788 517454 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abifuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abifuza gushishikara nabo kuzitega amatwi mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abifuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora ni Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari c'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri pharmacie yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bakafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu Gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twifuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu Gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya.
mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, icy'igifaransa naco kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Abantu bifuza kumba ahubwo ndikima ushaka kumba cyo yaminduje amaraso ye, yaminduye izina amirisha, yaminduje amaraso ye, yaminduye izina amiringisha. Benshi bari bazi ko nkiri wahundi, bandi bari bazi ko ngikora ibya kera. Reka mbabwire narahindutse, yaminduye izina amiringisha. Reka mbabwire narahindutse, yaminduye izina amiringisha. Amaraso yamenetse, yankuyeho urubanza, yarambohoye ndaririmba, kuko nziye yambabariye, narabohowe ndaririmba, kuko nziye inshuti muvandimwe, ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze, ubuze amahoro abantu bose, mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi, abantu bose barantinya. Aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje. Ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza, kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguwe neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ndi jewe, ngo wewe jewe, ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa, ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ntabwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe?